ubu telefone mwese mubuzimye mwabujimije reka nze kwanza bahagasobanuye kwanza abantu banjye ese muri tayari ego aracyari junior da premier magagari kibamba papa umusinga utari umusigano nyampinga nsigaye kwanza ndi misi giti naje gusanga kazina ka misi hari amaninja menshi yakihaye kandi kari hit kandi nanjye nkunda hit kubi aya baha on the ropes ako bise kwemera kuyamanika byagucanze byarangiye babyita on the ropes ni sirenga y'uruzungu kumanika amaboko gutsindwa uri ku migwegwe ntimugacikwe bandi mukunda agisiyo my friends nabateguza utubafure twanyu mucungire hafi kuko uyu munsi nimpusha umuntu ntabwo bafure incika akasikia Nsengiyumva Faustino kamagereho cyane sikia Nsengiyumva umwana wa papa boss mutwe urabinda mukuru wa kwa mutwe ntangira on the ropes bibutsa ko irangira baha ipman kane umunsi gwa none yaje ese mwamvugiriza karuru bayi friends kishimwe mumeka okay on the ropes irangira baha ipman kane finali intambara nyuma na nyuma ya ipman kano nkati abadiji mwese bakise mutesi sikia umusaza aya kano nkatuye Faizo ati umutesi wanje muzege supu uyu musaza haye benshi cyizere cyuko hit agira nyirayo kandi hit ntigira imyaka aho uri hose wahitinga akangatuye abadiji mwese kabagereho cyane mbibutsa ko filime ari kuwa gatatu muzibona niwo munsi zijya hanze no ku cyumweru ndetse ubu twavuguriye systeme n'amafaranga y'umusanzu yanyu yahagabanyutse nagakiri 4 ubu ni 5 tugusanze nta facture my friend ni panda gari iyi vision mukora akazi abadiji muryi note muryi faranga 5 cya buri cyumweru nicyo musabwa muhabwa ibihangano na filime nta kiri 4 ubu ni 5 uwo tuzasanga na facture afite uhagarariye zone yawe nayo yaguhaye kandi waramwishyuye tuzagusiramura nta kinya akasikia Nsengiyumva aya kano nkatuye Montana aho imudende Imana imundebera icyoroshye papa bango kuna ba metresi baregicara akazi afatiraho abanyeshuri mwese bimudende ndabaramukije nkatuye na Erive inshuti Dirani aho aya fitu turabo twizadomuranye ari mu rukundo umusaza fitu tunyoni twizatundindira Mungu ichupa mwana ndamuhereza gwe primusi wapi Mungu ngo agafata ka orange amuhereza amuhe orange buyisinzirire gwe orange uyimwe ukure intoryi mwisaho uyu musaza ararenze yakuje ibyuki intoryi mwisaho nakina akasikia Nsengiyumva aka utira kukibusi nakwirengagije umwe mu maube Nsengiyumva papa hiti izuru ryakamonyi sinakwirengagije ngo ni uwo mu gisekuru cya Jado Rwanda bazirumenyekanye takuja umusanga atanga ibimenyetso takuja ni Nyabihu saswara takuja ni Nyanza kumuganda mure takuja ni
natuye nsenge yumva yakuza Imana imundebere bie nawe ni mu gisekuru cy'uyu musaza we na Jado ijuru ry'akamonyi sinakwirengagiza nako ngo ni ba Rwanda rw'ejo ntago ari abasaza genda neza kandi urumware genda neza kandi urumware okay nsenge yumva Faransa Rwanda rw'ejo ariko uramubona reka kwanza mbanze numike ko umuntu umwe akuntumyeho mukanya nguha filimi yawe iyi ni action driving and language sukuru urumva niyo honyine ugana ngo sinzi ngo perime ngo yarabuze ngo perime zugari nkoze inshuro 6 ahanganisha wa diru urayitahana uvuye gukorera perimi ariko umwana w'umukobwa aratwemeje pe gute ayiteretse muri parikingi twese turarebana ageze muri demarage ho biba gukosaho noneho abatanga ikizamini nabo baratangara bati wigisha imodoka madamaze atiki atoya ati nize neza gusa kumbi ngo ubuhanga bukomora muri action driving school ese nawe ndahaza abahiga batsinda mwikubitiro ntibajya bakora kabiri rwose Action Driving School. Iri shuri ryigisha amategeko y'umuhanda ku bashaka provisoire rikigisha no gutwara ibinyabiziga rimaze kubaka izina kubera abarimu b'abahanga bakunywanisha n'umuhanda mu gihe gito ukaba umushoferi w'umunyamwuga kandi bitaguhenze. Iri shuri kandi ryigisha indimi z'amahanga zirimo Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili n'Igishinwa. Waba uri umutangizi waba ugerageza bidatinze ukabuzizi neza uzididibuza nka benezo. Urifuza kujya imahanga tambuka ukarishya ubumenyi maze cya kizamini cya TOEFL ukinywe nk'amazi. Action Driving and Language School ni mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako chic etage ya mbere mu muryango 45C. Telefone ni 0787246268. Action Driving and Language School, Nyamurangwa n'ibikorwa. Aya reka ntangire niyitonze ko arabundi bugere nka sara murabizi ahangaha rero ndimo nahunika imbaraga Screen Media Films nabateguye cyane Kibamba muranyumva Iron Bay Phil Deal nabaguteguriye cyane WT Films Wata karacyatangira bakise ku migwegwe on the ropes ubu ndabizi muri baza impamvu ntatangiye nigaraganya masakuriza ni ikibazo muti ese Kibamba maye katavuga tumuzeho kwasama uyu munsi yabaye iki ko yihanganye nikira mwihangane ntago zirapanda neza ndimo ndapandisha nizimara gupanda ubundi neza muranyumva mukanya nibwo nyigatamira nikarangira nyine ku maraso karacari mu gifu mu gutangira hari ubwana byanze ebyiri buri mu mwitozo buri muri ringi ntago ringi ari iyo kwicaniramo ringi ni umwitozo cyangwa guhatana bana nagato nagakuru abavandimwe ebyiri bwana burahanganya gato kakubiswe mukuru araseka aho ndakarumunake maragahonyora seka arimo arahonyora umutaseka byamunejeje kwaza kose aramukubita bakise on the ropes gutsindwa kumigwegwe kumigozi yaraga kubise karumunake nuko tuyitangiye yakubise karumunake karahwera n'abana ebyiri maze papa ashima umukuru. Now we know who's stronger. Ubone bwo giye tubonye ushoboye abana bahaye ringi ngo bigaragaze guca kamenyero n'agasuzuguro hatagira usuzugura undi karacyatangira na episode yako ya mbere ndabizi zarabahamuye ibintu byose byabaye ya episode kumba ku ruhande abo twatangiye barwana bamaze gukura n'abavandimwe ebyiri umutono uyu mukuru n'uriya barahanga mu karogi karajya baje bagogerereye hari waje n'icyuki hari uwo bagogereye hagiye kurara bahinjiye kare
filimi iraha aje gutura hasi yakuna kucyagiye kurambika bahamutanze kare ni Montana aje kurambika kana bigana ku ishuri Damn, I missed that booty. Yeah? umbanga hakucyazanye Ew. yakunze umuhumetso akazana bukumbura umva ndaje rwose nkuguhate nkiguhe umumirwa sigikondera ushanka agiye kumuha cyakeya I got a new pair of handcuffs. monta teka rwose rimaze nkuhambire kugira ngo uhekeya utinyagambura kumbe bamuziye kumwica Whatever you like. rwabishingwe Montana rukara we n'icyuki aho ari kumbanga batangiye kurunguruka abantu bose mwisi bakunda kurunguruka abantu bakunda kurunguruka oh mana we yewe ga yewe muri hangana gato kuba gasubiye inyuma zari zinyishe ariko mvuye ko zivuna sasanga mnyazi n'icyuki kiwe ko bakinjiye hari abamugojereye hakuno byange bikunde abinje mu nzu y'umuntu gutya yewe ga mbega umuhumetso ndabo batuye mwese we Whatever you like. sasa akona kukikamuziye umva rwose baby nge ndi tayari uyu munsi nushaka undarana nose ko ntaho bijya ko bidashira twigendere ko boya ahangaha nazi ko mu nzu indani bamwinjiriye kana karamuha icya yose unlimited yisanzure karamuha wisanzuye bano bagogereye mu nzu indani banga iki cyarungurutse cyaryohewe kingura umuryango ndani kuri mukarage shyira hasi hatagira ubusha What the fuck? ayijyana mwongera Problem, Bix? My brother said don't fucking move. atanyeganyega baraziranye bose ni amabandi n'abarara sasa hakuno disi mabeshu makangu ujya kwambara yibereye muri business What about my money? nasa amafaranga yanjye You will get it later. urabona mu nyuma I want it now. shaka amafaranga yanjye Dressed. we jya kwambara ceceka aho ngaho urazana karimo kazamura n'ijinyore twakwereka gacaho atwara imari uyu munsi kiradibye kandi akabuza umuguzi gasubira nyirako You better have a good reason for this. mubwire impamvu mungubise mu mwoyo iki Half our product is in fact impamvu nuko imari yacu yafashwe na feds yafashwe na polisi are in FBI nta wundi watugamba ndetse mwebwe You think n'abasore bacu bafunzwe sasa mugeze n'amakipe bemeze nk'ahanganya muri business y'urumogi Someone in Bruno's family does. nta wundi watugamba ndetse mwebwe muzi imari yacu kunigenda go fuck? twarumvikanye muri business ko nta guhangana Boy. nta no guhagatana nta no kuraburizanya mwatubunuje Your old man was talking to the feds himself. icyo cyo ugasanga ari isu ubikora muzehe wanyu watch your pics. bitonde tavuga data His family so dysfunctional. He has got two of you believing you actually brother. sasa avuze ngo iso rero wabesha byose Talking shit. niyo mpamvu mwemeye ko muvukana mutanavukana Can't. iso ni umuhanga azi gutera injuga All right. Listen, basi twumvikane word is that someone be tippings of the feds from inside. cyangwa hari undi utanga amakuru ari indani mu mwebwe akaba ari we ubagambanira Who? yindese Fuck what I know. nyine wasanga arimo sinzi gusa arimo ntabwo yabura Looks like a rat. Okay. urabize ngo nta uri mu ishyamba ivugira ubusa Shit. I don't fucking know. bakeneye amakuru y'abagambaniye Not us. Don't fucking move! bakira ko mbakuki hakuno gafite imbunda Guns on the battery. indi nje afite hakuno imbunda umva ndabarasa mugire izanyu hasi vuba vuba karabatunguye bari mu byabo barahanganye we imbunda abaho nyibona aba ni abavandimwe ntabwo yakora ikosa Here, sweetheart. You urabizi ntabwo imbunda ikina imbunda ni akantu gato ariko iyirashe biraremera we nawe hasi sindi sheri sinkuzi twahuriye migina jya hasi baragatuka ati fuck you Can't pick him up. ikintu gikomeye cyane fuck you aha sasa bose anga cyasa amakofi yabo amakofi yanyu nyabona amakofi vuba vuba kagiye kubacakaza nago makangu zikina nago makanga ikina ibacakaje bareba umwana bakorema akazi yaje gushaka ibirayi by'umwana mu rugo ya yifitiye umunga byaye kuri mpanumva akeneye kumutunga abakira ngo basamye nice piece. n'imbunda yabarayijyanye
ngo business abo ninjaga bacuruza urumogi bari bahanganye mu byabo Kanyama yicaye hasi Montana baramutesheje yewe ntakeza kininja kabisa ininjira bakosoye bari baje gushaka amakuru none ininjira baswariye amakofi arimo perime n'udufaranga twibanze twagatiki n'abarara gusaka barenzeho baraseka kumbe mukarage ntakina kirabura Montana ntakina mukarage ntakina mukarage barabangutse nami kino spia kira hasi zererezi bamuzi baramutesheje bamwambuye ininja baramutesheje ntakina ni mukarage ntakina nami kina cyane Max on the ropes kumigwegwe mwana wariye nyumbati ntakina Nyarwanda ntakina ku bazungu rekaza bagondagurire ntakina mwene mu berendombe ntakina n'undi munsi bitonde baramutesheje reka azabarutse You want some more, John? dukomeze ukeneye ko tugira Yohana John dukomeze yacungetonze avayo abavandimwe ebyiri mukarage ntakina baramukubita batangiye guhunga bamukora amatwi atangira guhunga bamukoza mu matwi ayo wigira ni ibiki cyaremeye For messing with us. kudukinisha no kubigenda Now tell me what I want to know. sasa duha makuru You want to know? mukeneye kumenya Talk to your daddy, you fucking pussy. mujye kubaza iso arabatuka yewaga mwana we ntakina What are you gonna do if he finds out? ntakina ni umunyaziya warakariye i Burayi nako si i Burayi muri Amerika I'm sorry uyu mushenzi yari abikwiriye sasa bateje intambara muri business abacuruzi b'urumogi byonyine bumvikanye ko ntawe uhangara mugenzi we amasoko bagabanya amasoko none tayari bateje intambara bakubise umwe muri bo nibwatinze amasaha ari icuma murabizi hari abaza birangiye bo muri Amerika nyamuneka bo baza birangiye sasa no kwa muzehe imari yabo yafashwe papa ngo yakono ku ruhande You were the toughest fighters I ever raised. koko murindwanye penalty bana banjye sinarenze Every time I sent you in the ring, I was afraid that neither of you'd come out. ako gose kinanga usanga mwembe uko muhagaze ntago muvamo abagabo bazima bagaragara You came out stronger. mwarakomeye pe gusa ntago uko mukora ariko umuntu umeze nkaho yoboye akora And Bruno. You're the one who's urushi wakigoryiwe ntago mukaza bahangana barwana Trouble with us. baraganira bakumvikana Just thought the family needs to show strength. muze arashaje afite ikibazo by'inzu yamara gupfa Supposed- uzamusimbura Disrespect us? You're supposed to do as I say. umva we mufite kunyubaha kurwana simbishira imbere hano turumvikana tukavugana nk'abagabo ntabwo turwana isi y'imihini yararangiye turi mu isi y'ibiganiro The FBI. A rat in the family, and now this. FBI muryango wacu rawuhiga none sasa nudura umuteje n'indambara ku ruhande polisi irabahiga Who they- n'abagenzi bacu ubwabo none tugiye guhangana And who do you think they respect? ese uzi ngo abantu bazubaha handi nimusigara aha ngaha wowe bazakubaha nimba urindwanye y'ikigoryi abo uyoboye bazakubaha ku Rwanda nta bitekerezo uri aho gusa nta ide uri agasanzi de karwana gusa muze yariheba abana yareze n'indwanyi pe ariko mu mutwe ni ibigoryi mu mitwe ni amavide I've decided to formally make John my nafashe umwanzuro ko John successor ari ugiye kunsimbura umuto tomorrow. kandi ejo nibwo nzatanga itangazo imbere y'isi yose n'umuryango wacu njyewe ari njye mukuru yego This business. njye mukuru rwose business ndayizi wamaze Done it. ndabizi umva In command? koko bwari anyobore ambere boss wanjye njye mwubahiye guzamwubaha niko umuryango uhagaze
Whatever you say. ntacyo ndabyubashye papa nushake noneho kirivumbura kirasohoka ni ikigoryi n'indwanye nta bwenge umutwe ni harahubangana ni ikidebe Strong, but arashoboye kurwana dangerous. ariko ni mubi cyane Only get you so far. musizanganga yobora umuryango yawe umara wose awusenya mbese ameze nka twa twukibaha ubwiza nta bitekerezo Good balance. we ni indwanyi ariko ntabwo afite ibitekerezo I'm relying on you, John. nkeneye ko ubalansinga umuryango wacu John His family. kandi nizeye ko aho ntari uzahaba neza umuryango uzawugeza kure ni umuryango mugari business nyinshi bakora amafaranga barayafite bakora business mbi ni nziza All be for nothing. we nk'umusaza icyo yavunikiye mugeze ubwanza gisigasire ntacyo nenga ibyo yakoze Contract. bishire nk'umuyonga Now get the fuck out of here. ngava n'abahanga hagenda utari ikigoryi ararwana ntunamufate ngo nuko ari mukuru wawe muze yarihebye ibyo yavunikiye biri gushira reba Well, that's one way to go. Detective Stern. kubanga hatari bafande barahageza abantu barwaniye abarwanye barazwe muri uyu mujyi n'abarara In a while. umwe bamurambisanga televiziyo zimwe za mugongo Like bamutemeri zimwe za kera holy shit. uyu ni umwanda do kandi wera none ikigutangaza It sure is, Paul. No forced entry, no shelter. ntawaciye umuryango ntabarwanye ngo birinde ibintu bibi bikaze Investigate my crimes. ze ngo binjiye hakinguye So what's the point? Well, the point is, the manager showed me some surveillance footage. banyeretse amashusho y'uko byagenze nyuma y'uko bavuze kuva ahangaha amashanga ndayafite do Yeah, ni Yohana na Lee just look into it. abana ba wa musaza On between Bruno and the old man. hagiye kuvuga intambara hagati ya Bruno umuryango we n'umuryango wa muzehe Can do it. kandi amabandi mu mujyi aba yahanganye ni ikibazo sasa ku ruhande barishakamo umugambanyi ninde utanga amakuru hanze kuri haduyi w'amabandi nkanga ni polisi That's exactly what a fucking rat would say. iyo ugambanye no kubigenda n'amagambo avuga ni nkango nyine n'ubundi uvuga nta mugambanyi wera ko yagambanye baramudishe badiha mugenzi wabo bazi ko byanga byakunutanga mugeza amakuru muri FBI ni mugenzi wabo hano indani uwo amakuru polisi ari muri bo basubiranamo bakese on the ropes ibijya gucika bitangira mwese hagati yanyu muhangana hagati yanyu mudahuza John ibi ntago wabikunda zafi ya mukuru we guhonda mugenzi wabo ntago ari byo You know he wouldn't. dushaka amakuru yuzuye aho ujya tumuhonda gure tumushaka amakuru kumbaraga ntago bikwiriye oya va afite kumukupita akavuga mwana te ntago nemera ko umuntu yagira ikintu cyacyo ngatubwira tutamudisha Get the truth. niyo nzira yacu y'ukuri ukubona ukuri And you know that. kandi rwose wanabizwe ko bigenda sibyo urabizi kako nakicanye nakagome baravukana n'abana muzehe yareze ariko umwe niyumva Wait, please. It's not me, man. I fucking. rwose ntago ari njye rwose ndarengana Why me? naumva ariko serika The fuck would I do this? John, tell him. suke nawe nabikoreye iki barasaba ramemba basangaye nimbivuga ningamba nungukira hehe Knows who the rat is. umva weye Shut the fuck up, Ricky. we ceceka Ricky kamuvuganire Not like this. umuhonda siyo nzira bakiri aho tayari hari abaje bakiri mu ntambara zabo hagati muri bo haje Bruno wa mukire bahondaguye umukozi we Montana mukarage batayeho cyase kuri ni ku mutwe n'amabandi nibakanyisuka amafaranga barayafite Backstabbing pieces of shit. sasize imbwa inzerere zankubitiye umukozi mwamuhoraga iki He's gonna explain to me how to. munyereke mwembi nabikoze vuba vuba tujya hanze tubikemure nk'abagabo It's ours. For all we know, you tipped them off. baracyashinja uko batanze amakuru muri polisi n'uwo wagambaniye Two fucks into some sick bondage shit or something. ariko muri abasazi ni iki hagati yacu ubwumvikane twagiranye nuko nta n'umwe wataka mugenzi we You owe me retribution. mwaya kuza rwose mukamundegera ariko mumubwire mwembi ndaho mukubise This. mbanza nanjye muhane bihwaniremo filimi iraha none ahangaha mumubwire mukoze ndi muhane bihwaniremo hagira uwitanga ahanwe What my brother means to say is, if you have a problem, you deal with us. ntabwo bavanga ntibitanga
nimba aje ngo bahangane nazamura imigera asige bahangane ntago bimera kwitanga muri bunga agiye guhanwa. Go fuck yourself. Nuko Go fuck you. sasanga harwarindwa umva nabi nabukoma umukire akomye ingagari yakomye ingagari amuvuna izuru n'amikino amuringaniza agasaya amushenzi we batugamba nizo no kuzana kagambo Yourself. we nundi munsi twagamba niwe ngo mufite amakuru yo dushyira imari yacu stupid gasiya amutuka nyine twadututse abantu batangiye gusirimuka nitwa stupid nitwa imbecile Next week's exchange. nitwa laptop But theirs wasn't us. inde I suggest ni imbezaya mu cyongereza imbezaya you can go now. ngaho genda toka hoshi nundi munsi ntago turi kuri baranyica yawe Suckers. arabatuka aratukana abaha twa fuck you twinshi paka yuzuye du fuck you twinshi cyane kabisa kumbe ini ntambara tayari rose bakise kurangira on the ropes bwatinze John arimo gutaha birutse yahawe inshingano agiye gusigara we umuryango wabo. I was expecting at least a phone call. Banga hagenda. Yeah. Your boys got picked up by the feds. After rwo sanga polisi wishumi. Narinze uri bunyitabaze ko babafatiye abasore banyu. Kwera no kumenyesha. Do you? Nta mpamvu ko zikora kimwe yakimwaro bikoreho. Nothing you want to talk about? Sibasa mukene ko tubiganira nk'umupolisi ngende ngira makuru nguhaho ya. Watch your back, John. John uchunga umugongo wawe. The back of my head. Watch your back, John. Achunga umugongo atitonze. Bari wanted. Urumogi rwahagurukiwe. Bagiye kuba kukumba. Bagiye kubasuka Rwanda namo. Ngo. Bagusanze ucuruza injaga muri viziyo. Bagusiramura nta kinya. Nko gusanga umudigi utatanze icyatano cy'umusanzu muri iyi viziyo turimo. Nta facture afite. So wakwitwaza iki? Filime zavuye ku 2004 n'ibihangano. Tukize kweri ku cyatano nayo nimwe yatanga koko. Kandi mubona filime kabiri mu cyumweru kuwa gatatu no ku cyumweru koko. Tugusanga nta facture utatanze umusanzu w'icyatano. Tugusiramura nta kinya abadigi murumve. Uhabwa ibihangano byose kuwa gatatu ku cyumweru man. Kumbe disa kwande Johnny afita kuki bakundana. Iyo nta kazi afite ajya magenze gusura shusho. Mbese aba nka Dirani. Iyo abonye agahenge. Let's take it again from Ajya gusura skiti hati wiwe mama Rihana. Mana, afite kibongari. Gifite n'amatuza. Ready? Ubanza gifata n'amasegonda menshi mu kazi. Buki bwa bwateye imbere mu kazi. Akazi nango murakumva. Uzi ukuntu amabogare twagowe. Babazi ngo ibogare yose ngigira amasegonda menshi. Kandi disturarengana. Amenshi ni 17 andi ukeneye ngo hatekawe. Igisanga ku kika Johnny karabyina. Ni gakondo ziwabo. Ubonye ngaha babyina nk'abasazi. Ese ni mwabona umuntu w'umunyarwanda arimo gushakamba. Atabizi. Aho nameze nk'abajya guwasaze. Cyangwa iyo umpagana abonye abantu barimo gusirimba. Babasa nk'abasaze. Sasanga nyamutoza mugenze kubyina gusumba uyu munsi ndarushye. Ntabwo mbishobora. Sheri oya. Ufite kubyina ukabimenya urumva kugira ngo bikunde no kuba ufite kumenya kuno bikorwa. Amuhatira kubyina bari mu rukundo. Mbese kwa kundi Dirana hatira skiti hati mikrofoni. Mama Riha ufite mikrofoni ukayivugiraho. Kugira ngo akazi nkuru zagakunda ukamenye kuno gakorwa. Uzaba nkosorere. over it. Ngaro tangira. Nuko bigenda do. Ewe data we. Arabireba ko boyi ni umurara. Here. Nurukundo. So. Rabizi ngo urukundo rukora byose. Arabesque. Yewe urukundo si ikintu. Come on, you were getting really good. Nta rwose gira vuba avanize kuri bubibasha tangira. Genze ni keza. Afite umukunzi w'ikirara. Akaza akora n'indyankurye. Yewe do. Ese ni nk'uwambona niba ndabyina gwaragwara cyangwa shoki. Yewe we. We might need to work on your balance.
sasanga umenya kubalansinga umubiri wawe ntugwe hasi Take your socks ni wizengurutsa ntugire isereri or sasa murarukunda amayoga yewe do hano gorore n'akarenge sasa mwene nk'ibi ibaze nge nagiye kubyiga ngo ngorora akarenge yewe ga hari ibirenge bitagororoka or I can get you a pair of mwene nk'iki cyanjye mana we abandi bana afite dusura ku urenge buto buragororwa naho se nkanjye iyo magase mu bandi bana bameze nko gushyira ikamyo ya hoho hagati y'utuvatiri neck ngaho urambura ijosi ugira ibitugu byawe umuhumetse inyuma yewe ga rukundo yewe rukundo ubwire ngo rwana nibyo byo ido aha ngaha n'ubundi honyine yumva umurara ewa nta n'ubundi gutyo yewe aha niho honyine yaminiye naho ibindi reka nuko umurushya wanamugoraga kumba ku ruhande mean right hook mbibutse hari ugambana sasa myiza kuno li aho ari yazanye inkuru muri bagenzi be papa agiye kumubunuza kumuha umutungo ayobora umuryango ntabyumva kandi rinindwanye we anazanga amugeze gupagasanga ashaka amafaranga ku ruhande arwana ku mihanda ariko bwarwananga nagatekanye muzehe kabisa agiye kumbunuza kuko nukunsuzuguza umwana navunikiye umuryango business nayikuriyemo nakoze byinshi kweri banteze kuko ruriya rwana peru unyobore sasanga nava umwiryane mu bana hana abana baramarana we nindwanye ku mihanda ararwana niyo amafaranga yavana we mbese ku Rwanda byumva cyane niyo mpamvu muzehe yanze agasigarana umuryango we nindwanye adafite ibitekerezo afite imbaraga pe nindwanye n'akazi yikorera yavukiye gusekurana Come on, let's go. Bayase bayongereka se ngena barakurase rase zana hangaha ngorora agasaya nkaringanize kali nindwanye nakihambiriza babetinze banzu uyu munsi bigiye kwibinyatsitu bakise on the ropes ku migozi gutsindwa gusenyuka kuyamanika nimwe bavuka razivuna na mikino nakagome kamuvunnye urubavu ko yiberaho niyo mpamvu na famille bamutinyira ko ari indwanye gusa ariko nta bitekerezo That's tough as bricks, huh? amushenze yatanyisha kumenyera sha hazangane bene wabo senye Set up a meeting with Bruno tonight. sasa jo mugenzi wapange wale na Bruno iri joro. You want to learn about the business? I'll teach you about the business. But for tonight, I want you to wait outside. Because I got to talk business with these moves. Yes, that's what bapanga. Think you can do that? Avugana na Bruno. I have bodyguards, Bruno. When are you gonna let me sit in on this? You know, learn the business. Can you stop being a little fucking shit? Where were you when this happened? Huh? Stop fucking around. Kubanga Bruno aho arafita kuno umwana wiwe. Understand? Byanga zamusimbe gusoho ikigo kinano nawe yitungiye. Want to learn about the business? Nagusiga hanga bakangubita hanga gusogaramye urya amafaranga yanjye ikigo kigusa. Bose bamaze gukurana abasaza. Ariko abana babye n'amadebe. This is unacceptable. Period. What do you expect me to do? Hand over that right fuck Lee so I can pull. Yaje hakuno kwa mugenzi waganire nk'abagabo sasa. Bruno, it's not that bad. Umwana yamukubise mva ariko base oroshya gose rega ntane cyabaye kirenze. Siniba yaguhonza kantu koko koroheje. Kwere bigire beef ya danger nani kibaye. Kitabaye mbere hose. It's not easy. Being strong for them, my boys. Avuga ati rwose ntago Lee yoroshye. Lee bosanga abagura n'abana bangera bagora bose nyoboye. Bruno. How old is your nephew now? Ese makuru ya mwishwa wawe. Old enough to stop fucking around. Nawe nyine ni ikigurya aho gusanga afite na kimwe amaze. Yewe ni byabo buri wese twese twarapfushije. Imiryango yose irataka. Abana bose ni nka Die, ni nka Inkidinki, Erive. Twataye wanzira. They're already falling apart, Angelo. They have no respect, none. Bano bana bose baranga nta cyubero nta kintu gwazo umuryango. But those boys are yours. Ko ugenderwaho. No, Angelo, no. Cyane ko rwose no bano bayibona ibindi byose nibimara bizima. Lee's a bit of a hothead. And I can't give up on him now. Ati rwose yiyemeze ngari mukuru gusa no kano kanya sinamuhanga ayobore. In the ropes. Ndahereza
John abari gukora akazi So, ko musigiye ikibuga akazi kacu kose kapfa kagashira is dead because of them. You have 5 of yours going to the big house. I have no product to move. You have a rat talking to the feds. ufite muri wo umugambanyi uvuga amakuru hanze akayatanga umvugira ngo business yose yahagaze sinatanga imari ko natanga imari hanze bamvumbure ko mfite uturimo mushake Good, huh? muze arashaje nta kintu mugeze yakora ararushye Why don't I just buy myself a fucking parrot? arisaziye bari mu minsi y'ibibazo ntaga kibishoboye All I'm saying is, cyo mvuga ni a loose cannon, once tamed, is a valuable weapon. You can't let him get away with this. No, no, no. He won't. aho bigeze gusanga bahane uwamukubise nibamuhana nibwo mugeze mira ko basi amahoro yataha cyo yacyamaganye makabahanye umwe mu bana bamukubise nibatabahana nabandi bose ntago bakwigiraho muze arashaje Was a good kid. asigaye akorora agacira amaraso Man, Angelo. But if you leave the family to Lee, I don't see how I can keep the peace. ati rwose nakubeshe Angelo muzehe Family's going to John. nusigira umuryango Lee naho tuzajya ndetse John ugiye gusiga ngo asigara ameze nkaho yoboye n'umwana mutori aramukangara cyane amutinya niyavuga imbere ye John umva is stronger than you think. John arenze uko bitekereza akomeye oya No, Angelo, no. areka ntabwo bibaho naho byabaye nose urabyanga ukora iki wahangasa kuzasigaje iminsi mike yo kubaho darikomereza saza byamucanze byabana be Would you get off that fucking thing? It's time to go. It's for you. Who the fuck is this? kumbanga ari umushaka bibutse Lee asi rendezvous ariko basi yavugisha Bruno baganire bapanze guhura nimba muze yagiye guha John akazi Lee agira icyo akora hakiri kare vuba vuba byihuse yajanga bavugane yari yamujwe ibuye kano kanya aramukeneye Bruno, how's the eye? Bruno makuru se yisho ryawe Right now. amushenzi waramvunye ubunye nanakwivugana fanya yimbunda Watch it, Curly. we mwitonde ahangaha twabatanze kare yamuzanye aho yizeye baganire nk'abagabo najye kumukanga I've got nothing to discuss. ntacyo rwose njye mvugana nawe Prick fuck. aramutuka I should be talking with your brother John. nakwemvugana n'umuvandimwe wawe John I hear he's got a better shot. ndabizi ukameze nk'aho kurusha ubwenge kandi ugiye gusigara abayoboye And where did you hear that? babivanye hehe No bird told me. erega byinshi mba mbizi umusaza aba yanambwiye Blow your fucking head off. Go ahead. umva yamurasa ngaho ndasasa Morning. ndasa ubikore gusa ejo ntabwo nawe uzabyo kukiri muzima aje baganire mugeze bavugane nk'abagabo nimba agiye gusigara uyu muryango agira uko amufasha uyahwari azi ngo byose Imana yarabikoze ntazi ko mukuru we atangiye kumugambanira yaje anakukike Jeez, I didn't know you were so. ndabizi maze kuba inshuti mumenyeranye mbese nyine mubanye neza You don't know about. hari ibitihutirwa gahunda zo kwinjira mu nzu itavuba vuba urambika zirashira You moving in. I don't know why you're still living in this dump. hako sakazi ko kuzakavamo vuba ngangiye kwa nakavamo gusa nibyoroshye akazi mgenzi ko kuba akora business mbi akavemo kubw'umukunzi ntago bazabyara umugabo ahora higwa na polisi So, none you tell me what's running through that uzakora iki of yours? business uzakorera iki vuba nga simbizi byanshobeye I was offered something today. gusa uyu munsi bamaye izindi nshingano zihambaye What do you mean? gute se kandi iby'iki baguhaye ibiki Jesus. bamuhaye inshingano oya mana Yesu we ntabwo njye nabyemera I'm not going to do it. bamaye inshingano nyobora umuryango No, yeah. oya bivemo oya ntabwo igihe kiragera sinabisiga baby Right. sawa Look, I just need to figure out what. shusho nyine ndacyapanga uburyo ki nabivamo Oh, no. So ntabwo se kuva ryari upanga ngo uzabivamo uri mu biki overlord for you. iyo akukika kifuje ko bageze kuri ikintu ku mbaraga nta gahenge wagira
You promised me you were going to move on from this. Wahambwe gose mugiye kubivamo bireke tubone tubyara abana nge naye turi kumwe dutunje dutura ahantu mu cyaro dukore business isanzwe. Yose mfite iki mbwiza ukuri. Ndemo mfite iki nta cyo mfite magazo nk'umugabo nta gasambu nta ki nta na laptop mfite gusa ndaho. Nta ni pandaro niguriye tse wende zo data yanguriye. We've talked about this 100 times, John. Mva rwose John kangende twavuganye kenshi gusa hanze kuri mvanya ndigende. Karivumbuye. See you later, okay? Ngaho bye. Ana ndakasho nambabaje. Kwanze kuva mu kazi kabi. Karakomeza. Nimba ari ikintu cya mbere kinezeza niya kukikivumbuye. Hano hanze no kuntu byandagaye mana we inkundo. Hano hanze zirahari. Nukwihitiramo. Inkunda rwose hano hanze ni nka caguwa. Nuguterera hejuru. Ugahita mu rugo ushaka. Ziragurishwa ku Kimisagara. Kwa yakaryamye mu cyakare. Mu cyakare saa 11 za tondoni. Yeah. Yeah. It's Ricky. Niriuki uguhamagaye. I don't know how to put this, but Gire vuba vuba baramushaka byihutirwa. Niki se? What? to the old man. Ni wa musaza wacu muzehe. Yapfuye. Muzehe arashaje. Yarasigaye akorora akaruka amaraso. Yaciye isheni. Bakise on the ropes ku migozi. Cya gihe baba bakubambye byakomeye manitse amaboko. Wemeye utewa nanga muramfite. Muzehe arapfuye. Otuzi nka Lee. Impamvu yihanganaga nuko muzehe yaragihari. Noneho umbwire nka dafite baso n'umuvugiramo arakora ibingana bite. Araje ikibuga cyose kibunuze. Still can't believe he's gone. Muzehe aragiye baramusezeye. About me? Nyine yabone wundi hejuru yaguhaye ngo yobore maye aha abandi bana. Truth is, kuri ni if it weren't for him, bakundaga muzehe mugezi bahangayitse kubera we. Still have you, brother. Or should I say boss? Ndetse ngagiye kuba ariwe boss usigaye. It's a nice ring to it, doesn't it? Zengo uyu munsi ugiye kwambara ikamba. Musezera asigaye zo tujye kunywamo dusangire nta kundi. This is a good opportunity for us. Habwo rwose hangana amahirwe meza kuri twebwe ubu ikigoryi. Muzehe kuba apfuye kigize Imana. Hari ibyana nk'ibi ngibi usanga isi yaranze guca ishene ngo agisigira umutungo. Ugasanga kiraba kivuga ati muzehe afite imodoka, afite amasamba abiri, afite n'umugore mwiza. Okay, ntacyo. Barahari abantu nka Jado. Abari bavuga ati muzehe sinjye uzabona umunsi wundi yaciye ishene ngo mwereke. Nenjoyinge kila kintu. N'inkweto zasivuga tuvazi ya nkweto nzahita nzivara. Ewan. Icyama gapfa vuba gusa. Abakire baragowe. Ubugira gusanga umukire agende. Sasanga bagiye kumugenza gutegura party. Banywemo. Bakira perezida mushyashya w'umuryango. Ko bakerekeye bagiye gutegura umunsi mukuru. Nicyo liki muraje shinga. Ariko ntaga nezerewe kuba agiye kuyoborwa na John. Yasanga bimwanga mu nda. Twabonye Bruno atangiye imyezi kumukomangira ngo babase ko bakorana. Nafunde ikibuga cye. Yibutse mbere hose. Bapfaga byinshi bya papa. Bapfuye kenshi mugenzi Janete ya muzehe. Wazayisigira. Bataramumenya. Mujye muri ringisha. Nimba mutubana hagati yanyu mujye muri ringi mukubitane habe muhubaha mugenzi we. Papa yarashoboye. Abana bajya hasi bagakubitana kugira ngo basi utsinzwe. Ibahe mugenzi we. Gumyanga aha itegeza abanyezo ku musaza amuha umwanya. Haza umupolisi mushuti we. Quite the week. Amakuru yabagera hanze. Hari cyamuzaniye. Have you given any more thought to our discussion? Sibyo twavuganye dutekerezaho. Are you enjoying being the big boss now? Wenda ko muri boss ungugiye kubyishimira ate hoya. I know, I get it. Ndabizi ndabyumva. But pretty soon you're gonna have to make the tough decisions. Savanga ajya gufata imyanzuro ikomeye nk'umugabo kandi Live for so long. Utavugirwamo kugira ngo reko basi ubuzima urimo bwazaramba. I know. Ndabizi.
nta nama ya polisi nkeneye, namukureho inama ze ko bakerekeye. Bagiye muri ambiance yo gusezera umusaza banakira perezida mushyashya. Sasa umunsi nk'uyu nguyu wo kukwakira hari benshi baguhiga. Hey, Doing something else? hari igihe bagatendo. I mean doing something else. Like what? Driving a taxi? Arapanga agira ibintu ikintu yakora kano kaza kavemo ntazi n'iki yakora byamushobeye. Se wakora iki kindi? Nta mashuri ufite, uri gisampa papier kiraho wakora iki? Waba mukorodoniye. Watwara tagisi vuga hatiri mbira icyo wakora niki? Kano kazi yagakuriyemo. Ntazi ikindi kintu yakora bayakavuyemo. Ni akazi ko gucuruza injaga. Babonye hanga bambaye rwose uvuga ati dore do aba ni abayobozi bakomeye bakora ahantu muri biro kabisa pe. Kandi bose ni abarara bari smart. Bamuteguriye party. Bahamagaye hako n'ibyuki. Yabize muri iminsi muri party. Ntago abenjoyinga babura. We upfa kugura byeri zawe ugategura igiporezo, abaryi ntago babura. Abavumyi basho ntago babura. Utuma abarara mu nkorero basi haza nk'ibyuki nka vene hakaza 40. Iyo tumije amaninja vene haza 40. Utuma inkidinki uti erivinga nkorera akazi. We nshaka gusanyira amaninja wizeye. We na Montana mumene. Bakamena mudende kirasi nk'eshatu. Nta mikino. Sasa uko yakajanga aha ntabwo yizeye. Afite ubwoba. Arabizi ko natitonda baramurangiza. Baje kubakira n'abana ebyiri. Nawe ndebe ko nuri yishimye. Wagira ngo muze yari yaramurambiwe. Angaha bafite n'ibikoresho. Ntago baje imbokoboko. Kugira ngo utanywa nyinshi ngo urambirane ubanza kuzisegura. Babahaye imisego. Nabahanga mu kunywa. Mbese kwa kundi ugurira jado icupa rimwe ry'akabyeri akabanza y'umugati sandwich. Kugira ngo nyine zipande vuba vuba ntagorane. Sandwich imwe kuri primunsi imwe. Wana musaza arenjoyinga ngo anywe amakazi ya 3. Babahanga udusego. Babaha imisego. Afite ubwoba. Ni paracetamol babanzayo. Paracetamol imwe irapandisha. Akinywa zirapanda. Nuko bigenda. Mutwe uzamenseko uzamenyogera. Bintu biricanga buri bidahari. Nuko kenshi muzinywa ukarakara ngo bagusuzuguye. Zikakosha mugeze ngo bakumenyereye basuzugura. Baguciye amazi. Niko bigenda. Niyo mpamvu n'abasinzi kenshi bakunda kurwana. Hari igihe uzongera kuri comptoir ukumva barango bose bakumenyereye bagusuzugura bacitse amazi niho hava intambara. This yari kontore nk'umugabo ntiyapfa kuhubuka. my brother. Wena muvandimwe wanje. A special welcome. Ndetse turamwakiriye. Bamuhaye akanini karimo ikindi kintu. Suku ubusanzwe zimugira. John. Tungwemo kubwa perezida mushya Yohana. Kuba mwa mari kure. Bamuhaye kinini cya dubure. Baramudubuye mu bwonko. Barasakuza arahaguruka. Sereri imbere nabi ntameze neza. Ibyari imisego. Right after I take a piss. Bamwongeremo kandi kantu. Sasa kuvuga n'ijambo niriva mu bwonko. Birava kure kumbe. Tayari bamupangiye. Bamupangiye my friends. Yikora koza ahantu hose banamwibye. Asigaje telefone yonyine. Bamaze kumusopa imbunda nanga ifite imbunda agendana. Imbunda ye wapi nanga ifite. Aza ku ruhande. Ahari umwe bahondaguye ngo ni Ricky w'umugambanyi.
zanga abanza kandi nakagarure bitinze mu nda biranga bigateza ikibazo yarabigaruye hari ibintu unywa bikaba kanyanga iyo byose niyo waryama ejo ubyuka ikikurimo buriya kanyanga yakwitondeye yagutera hangover y'iminsi 3 kuko yo igusigaramo ntaho ijya ikiri mu mara ikiri mu gifu iguma iri kuri network irakora pe uguma online iyo wayinyoye sasanga bakora akazi John ntago bamukeneye abarinzi bose bari hasi abari abarinzi be bose babahaye ibintu bimwe babahaye kimwe do babanze basohoke kugira ngo asigara hanga hasige bamukubite bitonze amanika amaboko bamushyire on the ropes hahandi avuga utahanga handemeye abasa yabanje kubiruka basubira kubanyuka mu nda ye ubundi ku muntu w'umuhanga ibintu biba byinshi mu nda usukamo amazi menshi ukabigarura ukihagata kwihagata no kwitera intoki benshi ntago bamuba mubizi muzo nyine ngo guhagatwa ngo niki guhagatwa nuko nyine bigenda. I'm at this party. Are you at the club? They were these drugs. Sasanga yende muri buwate baby none unanyoye ibinini baby rwose simeze neza nimba nashungurira Sprite ndebe ko nabirenzaho na Coca asicyara mukopo aransendera hiyimuga yanyoye akeneye kuvanga hatahe aje kwa shiri kumbe taragenda bagenzi be tayari bamupangiye bamwizeho bamupangiye bose bapanze hamwe na Lee bapanze hamwe na Lee bamupangiye ntago yabayobora we ntago bamuyoborana Lee yabyanze Johnny bari bazi ngo bamuhaye arabinywa kumva avuye kubiruka avuye kubigarura avuye kwihagata arabigarura avuye kubyihaga birasohoka we barapakira yumva nabi akazi kabo n'indyankurye hasi we yewe izinzarereze n'ubundi nizaza mwubaha adatanze ikigwa ntago bazamwubaha yaramusomesheje amira nkeri ahumira uko akabaye ndangije vuna ijosi nacaka akamenyero mugambanya apfe utemera ko muzehe yavuze baba amesema sasa kabanya kamenyero bamwise Johnny mucyo arawumva vuba hano mucyo arawumva mucyo hasi stupid bafure arabatuka nawe Yosefu vanga uruzungu aruvangavangamo natundi turyanga kange adversary tekinike zadutse zo gutukana abantu bakanga look at you had disk ukabakanga you stupid zo kwasi na laptop mwana ararenza zo gutukana mu ruzungu tarukareba nka development taragira wajya dani muri karabu nta mikino yari bose n'abagambanya benshi abakozi base bari bamwiteguye kagiye hasigaye yirwaneho uwumwe bamushese target ari nayo bamushese nta muvande tugende ntazi ko yeruwe mugambanyi Bruno, what a fucking piece of shit.
basohotse anga abagose umva banabagambanye n'ibiki n'ibigoryi bavuye kwa Bruno cya gisaza namenye nyijisho cy'uko cyatangiye kutugenda baramubeshya To get out of here. vanga tugende nazi ko ari umugambanira bari bagenda we aze ngo ni Bruno wabikoze ya bindi ubwira mwana ngo akubite uwo yanga agahonda guro basangiye vanye yimbunda. What are you doing? Uramu biki bunda hasi yamurashe mu ibondo. It wasn't supposed to happen this way. Nagaruko byakagenze waguhaye kuyobora yateje ikibazo. After everything I did, he picks you. Byose nakoze nakwigisha nageze kuko ahitemo wowe narimvunye nari kuko kwereka ko ni kingi cy'amhembye muzehe akundutishe. For fuck's sake, give it up. Yemere katsinzwe asezera ikibuga adasezeye kino kibuga arapfa. We Petit uri muto kandi nta mwana unyara hafi y'ibara amwambusha nete yase amwambura chain ishene arikomereza amusigara uwo gupfa. Gatenza amasari icuma polisi gusanzana napfiriye abantu utanapfuye utanga amakuru. Hari abakonyaguriye muri toilet icyo ni ikindi kibazo. Badisanga this sweet heart wiwe kashushu. Mushukunzi yanandakaje ngiye gose ngiye kwimuka muhungu mugi ngende mvanga. Aba nkakerere. Sheri wa Fab. Ukwa mezanje. Yahungiye Muhanga. Kuva Fab yamutera indobo nako yahungiye Huye. Kumba Fande. To Barsetti. Yajanga harivuga. Can have a conversation. Na Fande Jean Dodi. Nyine ko tuganira. Kuki? Privately. Bisanzwe nyine ubuzima bwa buri munsi gusa nyine bwite iki se nyine. I want to talk to you about John. Tuvuge kuri sheri wawe John. Tumuganireho. Kumbanga kwa muganga. John kumutora. Bagiye kumutora aho yarari. Basanga mara bayamennye. Good, you're awake. Ngaho nabyutse shemane shimwe ngaho rero hano kubyuka utanga raporo. Bishwe n'iki bishwe nande yambaye ipingu. It's missed all vital organs. But you lost a lot of blood. Yavuye amaraso menshi nabaziro yitonde. I've given you some morphine for the pain, but baramuha imiti igabanya uburibwe ya morphine. Call the nurse there on the back of the bed. Usano hanze polisi yamutegereje namara koroherwa aravuga byose azi. Cyo kimenye. Nemba imva tayari basi navuge. Tanga amakuru none ahangaha. Oya ntango ndamera neza mbe banditse. Abamuhiga ni bagenzi be. Bakoranye. Nabyumva bakuranye ko no gukura. Bakoranye bakoze business hamwe. I think so. Sasa cyajanga umupolisi bwa kumukobwa byose kuno bimeze ko byatangiye ko John yarezwe none uyu munsi bamuhaye umuryango uyobore nkeneye kumfasha utamugire inama ngo mu counseling baramwica. Just tell me what this bagenzi bose nabanzi be. There was a shooting last night. Joro ryaciye barasanye karabu yose bayagira ubushwange. We have reason to believe John was one of the shooters. Ndetse nzi ko rwose ntahakana neza mbihagazeho John yari umwe mu barasanye. Happened. Ko byagenze joro ryakeye. Blacks are still thin, but mugenzi ariheba. Yaraze ngo disi sheri bazabana karamata babyara abana baho. Mana nko kwere sheri wanje niko ameze niko kazakora. Akazi kabo barica bacuruza urumogi bakora business yose mbi ibaho baracuruza abantu barafite moroge none yose business mbi ibazo ufite nka moroge iri amazina yawe. Your name. Hano se ngo Dirani Kabaka moroge turanakopa yewe ga company limited. We're stupid, don't you? Dirani Kabaka moroge mana we. Remember your name. You think we're stupid, don't you? All you guys end up in here say the same shit. Sasanga haguta abantu bicaniye baharugwane wahageze ute byagenze bite kugusanga nzi ya buwate warashwe nande je nacaga baranda safandi nigenderaga ntashye mvuye ahantu muri mariage kwa Kankwanzi baranda sangiye For me,
byakira besha Dizzy. ikimenyimenyi nshaka umwavoka wanjye nibwo nzanavuga noneho. Okay, Remember anything? nta nicyo yibuka na kimwe, amazina ntago yibuka, nta nubwo njye rwose naniyizi munshakira umwavoka wanjye. The men loyal to John. Abantu bose babonye aho ngenza urwitwazo No what revenge. wese byacanze ngo abuze ubwenge bwibutsa, ntazi nuko byagenze we yisanze kwa muganga. Bruno can do that for us. Sasa bana bari niba Jonathan apfuye ntabwo Bruno yabafasha. Where? Hehe. Mbwira muri dispensary kwa nyiri inkwavu. Okay, tayari. Are muri dispensary ya bene nyiri ntoryi, nyiri inkwavu, nyiri benzi ni imiryango yose kandi y'abaganga. Banga aho yafite n'umujinya, harava nayo kunywa, yaje n'inzika, match arayibishya. Banga kwivurira aho arwari, kwivuriro aho ari, dore ngo barahaza bagenzi be, arabazi nibo bamushaka. Anguriya mujye kose kumasura, munamuramutse mumuzaniye iki ka potage ngaho musangemo indani. Bamuzaniye potage n'amasambusa n'indabyo, mbese nk'abaje gusura umurwayi. Bavayo n'abicanyi, bakinga amadirishya, bafitanga agashinge karimo kanta, bagiye kumutera kanta, batarayimutera ubwe, baje kumutera kanta. Johnny sifu ivuga rimwe, nirwanyi. Johnny nirwanyi nubwo arebye ariko ni handi yirwaneho. Muganga arahangara atanga raporo, hari abapfuye babyara, abandi ndazavuyemo, hari n'uwaje ari muri onapo anayitwitiyeho, yasamiye muri onapo, batanga ko raporo zabo. Kumbe ibaziki ndani bacukatanda kabandi, baca gatanda bamwizaniye ni John. Gwey ndagukubita nubwo ari indembe. Muzehe yatoje abana be kwirwanaho, Muzehe Angelo yatoje abana kwirwanaho, kiramuniga iyo bitarugonda ihene. Kumbanga hari agashinge karimo kanta, aritonda akavanayo, agatera kunda y'ikigoryi, agatera kunda yacyo, gaciye gacurimo kumuniga, aca bugufi. Yamuteye agashinge kunda ntabyo yumvaga, yamuteye agashinge bari bazanye, kirasinzira. Aguma muryamye maze kumuruhukiraho, amuruhukiraho nawe, mbega igitanda, agashinge ngaka ntabyo rwari ruzi. Ararwaye isasu, bari muhanduye mu kanya ariko abamuhiga. Uzuko nta kintu yambaye indani we, nta kintu yambaye. Mbega umukoboyi base yazaguza urwembe, yewe we. Chart and kubanga muganga kuza sanga imirambo hasi. You said John wouldn't go down without a fight. Sasa hakuna. He knows kung fu. Biracyane gose yanga na Bruno bakorane muri business. Umvange rwose ubu ndahari mu imari ncuruze, uriya ntazagaruka twamurangije. Uriya rwose yarangiye. Umva, We have an arrangement. intambara zanyu zishaka ni muhanga na polisi kinjira mu byacu tugiye kurangira. Then we don't have an arrangement. Kamwivumburaho ntagatesha umutwe, nushake bagashenze we. Clean this up. Kumbanga abana abakozi ba John bose babatanze. No, wait, you don't have to do. Abana abasore ba John babatanze n'abagambanye batakoze inshingano zabo. Zanye hakuno. Ricky, Abari loyo kuri wa musaza w'Imana Imana Angelo. who do you think was on the phone? Abo bose bazi ngo Your new boss is cleaning. Muzehe baramwubaha, bafite kwakura mu muhanda, Joint venture. batazagoma ari ibyigomeke batesha umutwe kandi bazi byinshi. John's dead before your body's cold. We might have fucked up, but we're gonna find him. John Mukunda ntakiri mu nzira, yarangiye. Namwe ukababayeho kandi ntago mwumva ko Lee yabayobora. Cyo gyasigaye tubakure mu muhanda, nimuzitambike ngo mugorane mupfe mutuje. Don't kill me.
You fucking rat. Selling out your own brother? Huh? Go ahead, I'm listening. ubwo yamagana ari aramwamaganira iki wese umuvandimwe we ntago yakuyobora kumbanga disi ku ruhande hari agakobwa ko byagacanze umukunzi wako n'ubundi ni hahandi yanze gukutuza akazi kamuryoheye ntiyakavamo buriya hari akazi kagira amafaranga ameze nk'ajya ngo arimo amarozi gucuruza doroge gukora akazi ko gufuntura gukora akazi k'uburaya warabikoze biragorana kubivamo yaje ku ruhande kandi ukaza amafaranga yako n'indyankurye amafaranga y'abahanga n'impeke nyaguhekenye banza kwitunganya ari ipamba neza afatanga ibyibanze n'ibikoresho agira icyo akora fata utwibanze twangombwa afata ibyangombwa bikenewe. Come with me. Let's go! Ricky, I gotta thank you. You've been a big help. Good boy. Kumbanga ha Ricky yavuze amakuru. Avugana mbere honyine bazi John yajya na hari umukobwa w'inshuti ye. Ahantu honyine yajya ubu ngubu. Yavuye kwa muganga ni kwa Shiri. I fucking hate rats. Nanga bagambanyi. Nimba ugambaniye John mwakoranaga kuko utabaye ayawe amagara koza amafuti cyakoze nta kindi afata umukunzi we bavanga abahunge bishobotse bagende mbari yambare ko gumyanga barabica no way sasa ugambanye atanze iby'umukunzi wa John way now let's bullet yakaje mugenza atabara umukunzi we amuhungisha uyu mugi amugumishije anga baramwica nta kidavunikira abasigire business yabo yigendere kuko gumyanga baramwivugana agumya hanga baramwivugana kunza hwari yarahaje yaramaze gukunda atangiye kugira icyerekezo avuga ati basi ubwo mfite umukunzi tujye mbari yambari twibyarire twibere iyo ngiyo kumbe aho umukobwa aherereye mu myitozo ye Ricky yahavuze yagambanye abahunga sinza hari buhungire yewega sasu bondi silencer imbunda yose iyambaye ibigamije kwica banayigusanganye icyo gihe uri umwicanyi kizanga asanga bishe sokuriteri mwe babanje ugarahanga habyinare mu myitozo nazi ko baje bicanye John yabatanze abizwemo kuza rimwe kabiri tatu kane kubo yarabangutse ni nkanjye kibamba duhuriye ahantu twembi wa babiri nago tunatuna nka hina yewe we mwana hanga hararambutse uyu mwana mu kazi kose ntiyagora nado yewega oho aguma hanga habyina ntazi ko hanze haruhari kumba baje tangiye kubacakaza sasu yabo bizaniye we sidijo arabyina
barabyina data wanjye niyo mpamvu agira imfundiko barabyina sasu yitonze we mu mutwe kano kazi baragatojwe kurwana muzehe Angelo cyo kintu cya mbere yakoze yabigishije imirwanire y'amaboko gusaba za kwisanga iyo ubwonko nayo we fighter maze ndori akose hagiye kwica umuntu bagiye kwica ini habinekera avayo hagiye kwica bidapfa byamushobeye aje ni Kanyama ishumi yali shiramo witonze muri chamburete y'imbunda akuriye shamburiye y'imbunda kumbe nacho arakora we yewe baraziranye iki ni ikimenyetso cy'uko bariho bagambanye okay kaze nkwereke bose muzehe yarabatoje muzehe yarabatoje usanga aha ufite impamvu nyamukuru yamuzinduye yo kwitanga niwe wacana umucyo umukobwa ariko ibyo ni ikira ngo siko bihondagura ni ibiki ko barwanira ni hafi y'umukobwa ari mu myitozo aza kumviriza aza gutora ubusurira gutora icyumvirizo ngo se ni ibikira ni imbeba ziri mu biki ni imbeba zirimo zirakora akana babwa hafi y'agakobwa kikubita hasi kabanza hasi isura kabanje hasi face gasinzira gatyo bari bw'amahwera ntago burya burashonje n'ubunanu guhera kwabwo birihuta sasa we mwana abanze akuringaniza ibitekerezo barapfa kuyobora bakise on the ropes kuyamanika kwemera iyo wemeye uramanika iyo wanze urarindimuka okay ya muvumbe tekinike yayimenye avana ikaramu ni nkota nk'izindi ni intwaro karamu ni intwaro nk'izindi misale iringaniza gwa hasi kumbi karamu yari afite ibiki undi arayimwaka kanze nkwereke rucira mu kaso ugasanga rwateguye ingobyi ya nyoko we ruzaheka rumujyana karamu aramucucuma yitonze cucuma ni karamu nabecaya cucuma ni karamu yitonze na cucuma ni karamu arayimucucumisha anaga hakurya inzererezi yaramucucumye shawo yamucumitaguye ikaramu mana we mbega ubugome yewe we subu bano bantu bazabona ijuru mana we mbega abana babi Chloe. John? Sherry suyego shusho I'll explain later. tugendera kugira ngo tugende ese wansobanuriye tugende ariko se banzo unsobanurire tugende ibya ubanze unsobanurire biraza mu nyuma kumbe li yaramagaye nta muntu umwitaba nimero kompozi wamagaye bamucucumye ikaramu bongere mu kanya bamucucumuye wa mugore w'injajwa amuha amakuru nimero kompozi acumitwa hano mama ikaramu
bamucucumye ikaramu nyine abantu bagahunze na baby wiwe. I'm sorry. Babarire baby, I'm sorry. You're sorry? Ngo babarire. Yewe. It's everything alright? Ako dusaba ngo baranezeze. Kuna nindwanyi. Umugore amuhata ishini yamusubiza. Usanga umuntu ari umwe wafande. Ariko mugenzi disi mu rugo umugore amukubita iki akihangana rebe. Uru cyana chibi. Is everything alright back there? Amukubita iki ngo ni nyina. Wa chi gorgi we. Fucking business. Hakutse murapfiki. None uko gisa. Yewega. Ako shawo njye nkubise urushyi igiti kimeze mirefu. Nagukubita mikrofoni. Yewe. Inkingoryi gusa. Dore kwasa. Mukusa nayawe. Niyavuga. Nindwanyi. Ariko umugore mugeze imbere uca bugufi. Niyo mpamvu ubundi mwisi. Buri mugabo ubona wigeze w'igihangange udahangarwa abafite umugore inyuma ye umuhangara. You're gonna kill people? Nzo ko ugiye kwica abantu kugira ngo basubikire ku murongo. Oya jo nanga ari byo duhunge tugende ukica abantu. Can let me out here. Mba tuvanga tugende tujyane mu hanga. Yakana nifa mbase ngende yanze kubajya mushoferi karivumbura. Ndanakwanga ngiye noneho. Genda. Don't come looking for me. Kandi ntuzananshake. Yewega. Kinangaza umuntu abura nyina ntabura shushu. Gambigisha Inyarwanda ubundi. Where to? Ubura nyoko n'ubura shushu. Tujye he? Just right. Tugenda kwereka unjyana tugende wowe. Kaja karakaye kumba ku ruhande. Tuvuye hakurya. Abahungu ba Bruno. Kakuki twatangiye kare kumwe na Montana. Bose baragasangira. Mbese ni ya passe ubuzi ngo nugushyira ku iparato. It's okay. Bose angaha ufite gahunda ufite imiki 5 uri bugure skoro imwe na brusheti akana muri jyanarira. Wrong room. Bangara ko manze. Kingura. Shiri aboni bande. Twatangiye kabe bati mugenzi muri akarasi cyana. Ko nakaninja. Ni makangu. Oh shit. Yamara maje. Has. Musore wa Bruno. Akuki baraziranye. Wow. First Biggs, no Tony. Gambere yari Montana. And you have Bruno Scott. None kumba usere bose ba Bruno bose muraryamana. We ndakuzi. Ahanga ndakuzi ufite mimbunda. Yarakavumbuye. Nikimenyimenyi. Iyi ngiyi ni yanjye. This was mine. Iyi ni yanjye byibuke sibyo? You gonna kill all my clients? Nso kwere bugiye kwica abakiriya banje bose ko mugwere wose no bica. Nkabura abakiriya banje bose kwenza asigara magazi. Namagambo yakuki. Akamaze abakiriya bako bose. You gonna kill all my clients? Kuko kweri pe abakiriya bose ugiye kubica. Uzabona abandi humura. Don't come back this time. Vanga hugende. Abakiriya ushakira handi. Hope you last longer with this. Kizi bidasaza. Ubundi no mushenzi. My fucking nose! Arangiza vuba karasiga kamututsi. Hey Tony. Sasanga hamenye ni bande barimo kumurwanya. Niso ubirimo cyangwa so wanyu Bruno. Akeneye amakuru cyo kintu kibanze. Murabizi ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Money, go. Back in your father's time, back in my father's time. Carloads, truckloads full of money. Money banga ku ruhande. When you steal well back then. Steak and lobster for everybody. Anachari intambara. Eating the shithole in this fucking place. Bruno yapanze nyenzi yimuke. Bishobotse abagiye kurega to y'umujya hunge arabagaruka muri ibi birangiye. Heavy. Are you bintu byaza by'abana ba Angelo bose bashwanye. Nagire va pakiranga byose avanga abagiye. There's two of you. Pakiri mari. Unbelievable. Bapakira amafaranga yarafite mu nzu. Sasingaga nyenzi ufite kwa business nkizi ngizi usanga amafaranga kenshi babona kuri banki atajyayo. Language in peace. Agiye kuri banki byabari ikibazo. Bakubaza aho yavana au kuyinjiza. Uzukuntu banki zivogera. Amafaranga abika mu rugo. Agiye kuba gato taro y'umugi. Awugumyemo ni ikibazo. Long these cocksuckers gonna make me wait. Unfucking believable. Bintu byahindutse byazambye byakomeye. Byabaye indyankurye. Ikeneye solution. I could have finished my fucking sandwich. Kumbaranga ategereje kumutora. Avanga agende. Yapakiye ipinda rye. Haza gatagisi. Voitire. What is going on? Lee, what the fuck? Rije gutora iki? Aze ngo niri uje.
kumbe ntabwo ari Lee, haje Bruno. Sasu mu gituza cyakamenyero. They're supposed to be dead, motherfucker. Wakaye rwose bapfuye kare. Bamushenjiwe. Ese ndapfana ngo mutanga urupfu. Nubwo mugira ngo nakabaye napfuye urupfu murapanga. Muraziranye. Nurwi wanyu ko murwirata. Fuck. Last chance. Fuck you. Show me what you got. You fucking. Vuga cyane nuko bigenda. Umuntu vuga cyane gutya akenshi bari n'umusazi. Yamusize hasi. Bruno hasi. Niwe mukuru warusige muri iyi business. Aza ku ruhande. Cyakoze nta kintu afasha amakuru yose yabo yarazi mu kazi bakora. Yazanira polisi. Shit. Ubundi nakazi kabi anakavuyemo nandi basigara bagakora ugasanga bahemukiye rubanda. Did you bring what? Intambara nk'izi ngizi rubanda nibo bakunda kuzizira. Polisi imuhe kitazamufunga, imuhe n'utwibanze nawe ayihe amakuru yose azi. Systeme ni turatugabane ni wanga bimeneke. You know I can still help you if you help me. Ese gose nakufasha baye kumfasha. I'm not a rat. Nago ndi umugambanye ngewe. Someone will eventually crack, they always do. Erega ni ande uzabikora byose ndabizi. Ari uzabirangiza. You don't rat on family. You sure about that? Kiraho. Ugatanga bice byibanza agire gusaba kura mu nzira. Kuri Bruno nabe yitonze. The old man's been giving up family members for years to protect himself. Imyaka myinshi abayeho ubwo isojya gatanga abanyamuryango banyu kugira ngo ubwe arindwe. We ntafatwe. His teachings? Yajya gatanga abandi bagafungwa bagasigara. Why? Kubera iki koko? Nyine niko isimeze. It's over. Kugira ngo beho ugira ukuntu nyine abandi bashyira pembeni. Nago ibyisi mwese ajya mu mutere imbere ari promotion si igihiriri. Nago ari ikivunje. Ufata umwanzuro abandi ubaryamire kugira ngo baso uhagarare weme. Tekinike yaso yari iyo ngiyo. Kumbanga aholi aherereye. Is it finished? Byarangiye. It's finished. Byarangiye yarikanze. Yaraze ngo umutelefone n'umupagasi yatumye Kanyama. Give them everything. Kumbe yitabwe na Bruno. Choice. You could have died like you were supposed to. Hakase ndiko ko basi nkiyo upfuka tureka kwe kutugore pfuwe pfutuje. You filthy rat. Yanze gupfa. Vaya basi ngibyo staruze kuri data. Them didn't you? Gwa makuru yose kuri taruze kuri ya musaza. Bamyiza ko ikintu kirenzo yaramenye nuko muzehe yishwe na Lee. What? Basanze umurambo w'umusaza yakozwe n'umwana we. Belong to you. Warahemutse niyo mpamvu uyu munsi polisi igiye kujyana. Muzehe ntabwo yapfuye myenza ziri indwara yishwe na kano gasore. Ibyo byose polisi yari bifite. Right. Just the two of us. Sasa mbere ko polisi mujyana banze baganire nk'abagabo. Baganire bya kivandimwe mu kivandimwe. Bavugane mu kivandimwe nk'abantu bakundana. Bakore kaje sweep urukwaje teme. Ngewe kuki ngukunda. Yibutse kenshi akubitwa na mukuru we uyu mushenzi shaho yampereye. Ndaje nkwereke. Now we know who's stronger. Cyakoze nta kindi amakuru yose ya polisi arayamenye namuze ntiyari shyashya. Ako sibyo gusa. Muvandimwe we Lee nyonyera bayazana. Bruno yarenganaga. Natana mutanga. Nabandi azamara bica. Bakemura ikibazo. True victory means never staying down. Yaje byose abyibuka agwiza inzika baza kuri ya ring abundi byatangiriye. Uyu muvandimwe namumenye nanjye kanze mbatanga kiba kibe
urugoryi rwakuye muzehe ku birayi ngo basasige kampani mu biganza byabo. Buriya rero gukira ni ikibazo. Amafaranga yashaka kuvunnye abo ubyaye bakagira ngo harimo yabo bafite kwiherezamo zangaha. Look at you. Byose by'umuzehe musaza yakoze. Why? Yakose nkawe irebe. Ubu tugiye kwere guhangana ntushoboye urakana. Too bad you can't ask the old man. Fata dakira. Uyu musaza byo utari umuziho. Ndetse nawe byo nabonye byawe. Bamuhaye amashusho y'uko uyu ari we warize umusaza. Nubwo muzehe nawe ubwe yajyaga atanga bagenzi be. It's all bullshit, Lee. Byose anga turapfa ubusali. Turapfa umwanda. Kids, he used us. Muzehe yaradukoresheje. Ngo dukunde umuryango tuzawurinde kandi ubwe yaryaga ugambanira. Ahemukira abavandimwe. Turn your back on this. Ntaga kazo akavamo ngo ugende urumva. Wayagenda kavuyemo. You should too. Nawe kavemo. Taragenda kano kazi ni akareka. Ntabwo yasiga umuryango yahawe. Azi byinshi agiye hanze azabivuga. Avayo ngaho. Get in the fucking ring. Jya muri ring. Najye muri ring bahangane mu kivandimwe urumva. Kugira ngo basi bavanga hari uwa mugenzi we. We are not kids anymore. Ntabwo tukiri abana mwana. Twarakuze. Ntabwo bakiri abana. Arakareba ni gakuruke kamurusha imyaka. Gusa ni kumva. Kongo kagize imbaraga nyinshi. Ariko mu mutwe harahubangana. Kuba ufite imitsi y'amapinya ikomeye. Ariko imitsi y'ubwonko yoroshye. Okay. Be a sport, Sean. Tayari! Yaramutanze! Yaramutanze! Akamenyero! Urebe! Gwe! Didn't see that coming. Ya urantunguye. That's good! Ariya ura! Gwe! Bavandimwe ebyiri bakisa on the ropes. Kumigozi! Mwirinde muka! Birangira urugamba! Rwajya! Rwaryoha! Gwe! Rimwe! Biracyaza! Uraje uririmba urwubonye. Yakazamu kubita marema gasuzuguro kuba ari mukuru afite imbaraga mu mutwe ari ikibazo amenye ko imbaraga sizuzuye inzira suko burije ya ni mu mutwe. Kurwana nagari pinya tekinike kurwana nago ari pinya nago pinyikora gwe petit frère yakabanze aguhondagure gwe karabangutse hasi yewe ndakurumanga. I'm going to teach you how to stay. Kanza asigaye nk'isomo we isomo rya education politique wabyumvishije. Kandi aramuhonda mu kivandimwe, aramuhonda muri Jesuit pourquoi je t'aime. Yewega okay. Ikote ryatumaga nkubita riranyubikira nabibonye. Ikote riranyubisha riramugwisha manga. Kote ryamugwishagamo. Kote ryatumaga adafiringa neza njyana. Kote ryagufashaga. Hezi nguni kagera hasi. Umugabo shabura bangutse nago hasi agera.
hasi nikahagera, hasi nikahagera, hasi wapi? Mbavu karamutangiye aragaha nigakuruke bakise on the ropes ku migozi, bakise kurangira gutsindwa, afite uruguma aranarwaye, yamurashe agasuzuguro rekaze sasa muco agasuzuguro karakubitisha reka aze amusuzugure abaze amugusuzugurire gwe aradoma aramutembera tembera na Yesu ndagutembera gwe aka wapi nagera hasi gutembere nguhondagure aramukaraba ndamukaraba koronzo rigoto hasi no ayo yigize vayo rimwe kabiri tatu bayine batanu seti ntago yayinjiye ntiyayinjiye yeweka muri ya nguni yajyaga muhondaguriramo namushyira mu nguni. Never take what isn't yours. Ibitari ibyawe ujye ubyicungira kure, ibitari ibyawe ujye ubyirinda. N'undi munsi ujye urya kagabuye, never ujye wasa mutamire ibyo ubasha kumira, right on your own. Abanza mu isomo yeweka hano umuntu araguhondagura ufite imisaya iringaniye nk'iya Captain Kibonke ukahava imeze nk'iya Jesse Kwiza nk'iya Gasuku imisaya mito bayigira amajimbiri. N'undi munsi ujye urya ako wahawe, menya kunyurwa. Stupid hard disk memory card kwasi mujye mwiga gose gutukana nk'abasirimu. Umuntu nakura akaza umutuka ikivuga ati look at you Instagram. Ibintu biremereye basi bwari mwe. Unakura akaza ati dore ko gisa nka Pakistan. Hegarade abese kirasa nka Bangladesh. Uvuga ati aranotse sha. Ariko kireba. Arasa nka Kinshasa cyangwa Dar es Salaam. Mudari wa papa yarawufashe. Bamuze Angelo ngaho hakira. Stupid. Go. Look at you. Kwasa nka Facebook. Kumbanga kano nakicanye nakagome. Hano munsi yarimo igikoresho. Kabanje mu ceri imbunda. Nabize nyirigeso aryo barijyamo sasu. Mumutwe. Sidija. Yamusiramuye nta kinya. Amuha sidija tasariye. Utayisariye, utayivunikiye, ayimuha kuri promosiyo. Yamuhaye rubambye ngwe. Bakitaga on the ropes nuko kagenze mukanya dukomeza Ipman kane. Ese muri tayari ndaje mbaho uburyohe muvuge muti yaje hakuno ku ruhande aho yicaye afanda vayo. Still breathing, I see. I saw you on the news. Just ari yavuze ndatangira nabibonye ku makuru. Congratulations. Felicitation rero. Just a little promotion. Nafanda hanganiza rero ka promotion ko amabandi y'umujyi bace kwa yahagarika. Bamuhaye akanyenyeri kamumurikira mu ijoro. Did you find her? Yesu mukunzi wamubonye. She really doesn't want to be found. Yanze kuboneka yanyihishe. And frankly, mukuri kw'Imana frankly, into just about every crime you've committed.
will look the other way. byaha byose wakoze tujye gushyiramo imiyaga tubyirengagize. Only if you're done. Ariko nimba uzi ko bivuyemo, if you're done, only if you're done, we look away. Babyirengagize nimba azi ko ibyaha byose yakoze atazabisubiramo. Cyakoze nta kindi, iminsi yari icumye aguma ashakisha imihanda yose, ahantu hose hari amashuri y'umuziki bigisha kubyina, ajya gushaka sweetheart wiwe. Akazi kabi yakaretse, cyo gihe yisangira umukunzi, bahinga baragira, ariko baturembare bibyarire bagiye gutura inyamata. Bye bye, bakise on the ropes, ku migozi, ku migwegwe. Ndabakunda cyane, reka mukanya zembahe ikobise Ipman kane, the final fight. Imana ikomeza ibandebera bie, nanjye ndabakunda cyane bie. Kwanza mbibutsa ko ukeneye ngo tukwamamarize business yawe ukora, tugane tuguhe ubujyohe. Hamagara iyo namba ureba kuri ekara yawe, ahasigaye business ukora iwawe ku muryango w'iwawe aho ukorera, abakiriya birundanye babe isoko n'amaduka, ujye uvuga uti mbega business my friend is bye mugende bye. Aya uziko umuntu akurura umwuka n'isura bikajyanirana n'agasura kagendeye. Urebe papa boss papa yewe
sinakwirengagije nungwe mu mahumbezi sinakwirengagije ijuru ry'akamonyi sinakwirengagije takujyana i Rubavu imbuga ngari takujyana i Nyabihu saswara takujyana i Nyanza umuganda mure takujyana i Huye umusoni umutesi umukoni utira ku Kivu sinakwirengagije nungwe mu mahumbezi sinakwirengagije ijuru ry'akamonyi sinakwirengagije